Saa 5 ubwo ubyutse? Abagore ba vision muri ibitangaza. Mbyuka se naryamye? Kubera? Ubwo waba wabwiriwe ukaburara, ukaryama ugasinzira, wabona ibitotsi gute se icyo mu nda kitabonye icyo mu ngo biganire? Zambyutse ngo amasaha. Ako chérie, reka nkubaze. Ubu ngubu koko ufite ikibazo cy'uko ejo waburiwe, wabwiriwe ukanaburara? Mwese urumva atari ikibazo? Nyine ni ikibazo wenda ko byabaye rimwe, ariko reka nkubwire, sibyo? Nk'uko ubonye ndi gusomera ijambo ry'Imana, ni igihe gito, ni iminsi mike. Muri ibi byaremye ngo ni igihe gito ngo intambara igashira. Nanjye ubu ngiye kwinjira mu masezerano yanjye, urumva? N'akazi ubu kari tayari, kabonetse. Urabeshya. Ntabwo ndi kukubeshya. None se ejo sinavuye gusenga? Eh? Ubwo rero bimwe byawe by'akazi ko muri Bibiliya, akazi ko mu rusengero. Nyine ejo navuye gusenga, baramanurira, barambwira ngo ngiye kubona akazi, ngo nzagira uruganda rumwe, inganda ebyiri, inganda eshatu, ngo ngiye ngo nzongera noneho ngo ntunge ibintu byinshi, ngire amakamyo, ngo ngire etaje, urumva? Ngo nzaba mfite n'ibipangu byinshi nkodesha. None rero ni mu minsi mikeya bagatangira kukwita cyaradamaraye cyangwa kidederi. Ibiryo uzabirya bikunanira, ubure n'ahantu bishyira. Akazi ko muri Bibiliya no mu rusengero. Njyewe ryamanye amasezerano, mfite amasezerano menshi, ntugire ikibazo. Ariko ayo masezerano aza gusanga kuri iyo ntebe uhora wicayeho. Hakumenya ntabwo usenga bayari. None se Imana yarabeshye? Njye Imana yambwiye ko icya mbere yabanje kumbwira ngo izampa umugore mwiza, narakubonye. Icya kabiri ngo izampa abana, twarababyaye. Icya gatatu ngo izampa inzu nziza, ngo impaye akazi, nabyo ndabitegereje, n'imodoka ndayitegereje. Uri kubyumva? None se ubwo urumva ari iki nashinja Imana? Rero gusonza ko umunsi umwe? Ikibazo si ugusonza k'umunsi umwe. Wenda uwo munsi watambutse wavuyeho, ubu ngubu ni iki wahinduye ngo umenye ko uyu munsi utari uwa kabiri? Reka nasenze rwose, ubona ari gusoma ijambo ry'Imana, n'aya ni amasezerano ndimo ndanyuzamo ubwanjye hano, uri kumva? Ngo kandi ntimukamuhemere kugeza ubwo azakomeza i Yerusalemu. Nyine ndimo ndibutsa Imana. Urimo urasoma ndabirya se? Oya, ariko ibiryo biraza Ndi kuza. Hano inzara iri kunyica, iwacu voka ziri kugwa zabuze n'uzitara, warangiza ngo uri gusenga, uri gusenga. Kandi chérie, Ese ntabwo ubundi abakora bo ntabwo basenga? Ntabwo ugira kwizera. Nese uragira ngo njye heza ko Imana yavuze ko igomba Ibyo kuntunga? gushaka akazi. Ariko Imana yaravuze ngo izanuka. Reka, ntabwo umuntu atungwa n'umutsima gusa. Si Imana yabivuze se? Iyo Imana ivuze ikintu iragisohoza. Ntabwo dusenga bayari. Kuba nari kuva hano ngo ngende ku kazi, ejo uzabona bampamagaye. Imana iyo yagusezeranyije ikintu iragiterura ba ikaza ikagikora. Rega n'Imana ishobora Ubwo byose. uraguma wicara aho, ibintu byose ngo Imana yavuze, Oh. yavuze, yavuze, amaherezo akaba yahe? Haguruka ujye gushaka akazi cyangwa njye kuzinga nahe njye iwacu. Oya. Isoni. Ariko Uricara aho ngaho. Kandi mutuzi ko ikibazo cyawe ari uko udasenga. Ikibazo cyawe ni uko udasenga, niyo mpamvu utagira kwizera. Iyo uba wizera Imana Ariko n'ubu kwizera kuvuga ayo magambo. kwaguhituyeho iki? Ni amafaranga nje nkicara ngaho ukampereza ngo hahandi isengera mama. Njyewe narasenze, Imana impa amasezerano, imbwira ko impaye akazi. None se najya gushaka akazi he? Imana iyo iguhaye akazi iraguterura, ikakujyana, ikagutereka mu kazi. Yaguhaye akahe kazi se ra? Yarambwiye ngo nzicara ngo mu Usoma biro. ibyo bitabo. Yarambwiye ngo nzaba ndi ahantu mu biro kandi ngo izampa akazi keza. None se abahanuzi niba bimbwira hano buri gihe hano mu nzu, wumva ko Imana impaye akazi, Imana impaye akazi. Humura. Ubu karimo. Ibiryo birahe, ibiryo biraje, ni iminsi mikeya. Humura rwose, mugore mwiza. Ahubwo mbabaje ikibazo kimwe. Rugama we! Ruga! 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 Biteze kuje ndi hagati amakuru. Muzaniye amakuru ashyushye, muzaniye amakuru meza pe. Ada. Nicare. N'ayawe se? Oya, nanjye. Nta n'aya Mwuka Wera? Mwuka Wera se murira he nawe? Ruga, ntuzi rwa ruganda bubatse kwa Karekezi? Hamwe mu isambu ye runini, cya kizubatse kinini. Rumwe Cy'itaje. rw'icyayi? Oya! Kimwe bubatse kwa Karekezi Ni cy'ubwubatsi. uruganda ruzakora icyayi ruriya. Noneho amakuru niyo mpamvu nje niruka, amafite amakuru mashya ndayakuzaniye ashyushye. Kagira inkuru. Batangiye kwangaza abakozi. Noneho uburyo ngo kuko rwatangiye gukora, ngo kandi ngo rukaba ngo abantu nkamwe mwakoze ibintu by'imashini nimwe bakeneye. Niyo mpamvu nyumva amakuru nje nirukanka urungu pa kugira ngo nyakugezeho. Twongeye twariye. Uzi ngo baza ngo bahemba ngahe? Inaka yawo k'amafaranga. Muri mwamwe w'abatekinisiye muzokoresha biriya mashini byanyu. Uzi amafaranga muzamuhemba ku kwezi 50,000. Ibihumbi bingahe? 50. None mwatwe abaryakariho nyine abayede uzatuhemba akayabo kaya 20,000. Kashawe ahubwo mwihute mugasanga umwanya wawe utanze. Tugenda ahubwo. Ariko disi abantu mutagira mwuka wera mudafite n'amavuta mudasenga mwararinagiye. Twabagiye gute? Ubu urabona ngiye najya gukora mu 50 ngewe. Kuse Imana yaguha akazi ikaguhemba 50,000. Kubera iki se? Ariko Damase ngiye ntabwo nsenga bayani. Nagato kava kwiguye. Ceceka. Iguye nyine niguye niyo abatasenze babagenda batoragura ibyo babonye. Ngewe nasenze Imana ntabwo twajyanye we ku musozi gusenga. Sinagutwara umunsi umwe twajyanye. Ko navuye se ko nabwiriwe. Ceceka nyine wumve. Urumva? Ngewe navuganye n'Imana irambwira ngo nawe udahari ndimaye akazi. Nibyo nabwiraga n'uyu mugore. Baranambwiye ngo nzajya muri Amerika ejo bundi. Ntabwo twe tuzatura hano hafi. Genda ujye gukora none ariko mubaze. Usubize ngo uzajya i Burayi. Nusu uzajya i Burayi utakoze uzakenera visa, uzakenera ama passport, nusu uzayibona gute? Ariko uziko Imana ifite imbaraga ishobora kunteramo amababa nkahita nguruka hano ngiye nkisanga muri New York. Ahubwo nuko mutizera. Imana iri mu bantu basha kwatika jina la Yesu. Njyewe njya gukora akazi k'Imana. Imana ifite iki? No c'est pas possible. Ntabwo bibaho. Ubu ngubu uricaye utegeka. Narasenze yamanya amasezerano. Urahitamo ibintu bibiri. Waguruka ukajya mu kazi cyangwa ngiye ngataha. Ndisubirira iwacu da. Usiko noneho wabaye injiji burundu. Iyo Mana yakubwiye ako kazi imaze igihe kingana gute ikakubwira? Kari hehe uragafite? None naho bakubwiye hari amafaranga kujya kuyakorera birakunaniye ngo Imana yaravuze. Wemera Imana? Wemera Imana? Wemera Imana? None se kunyimba wemera Imana kuki utumva ko Imana yambwiye kizama akazi igomba kuma akazi? None izakagusangisha. Asaroga kamubaze. Haguruka ujye mu. Ariko ntabwo Imana yatanga akazi gahemba amafaranga make. Imana niba yarakubwiye ngo izaguha akazi uzajya i Burayi. Izazi guterure, izaguhe n'akazi gusanze muri ino nzu wicaye. Tugende mu kazi gira vuba. Wewe uri umupagani nta nubwo ujya wuzura umwuka wera wowe nta nubwo ujya usenga. Niyo mpamvu utagira kwizera. Kandi ijambo ry'Imana avuga ngo kwizera ku bantu bazi Imana ni ubuzima, ariko ngo kumwe mutazi Imana mutizera ngo ibintu by'Imana ngo ni ubupfu kuri mwebwe. Niyo mpamvu wumva ko Imana idashobora kuza ngo igahita interura hano ikantereka mu kazi. Amasezerano Imana yambaye azansanga hano nicaye hano. Urumva imodoka ziparuka hariya ku muhanda, amazu azamuka hano, kandi ashobora uzakodesha iwanjye uretse. None se kamubaza Imana ifashe wifashije n'umwodesha wawe. Narambiwe kandi byumva. Urahitamo ujye mu kazi cyangwa ngiye ntahe. Ibyo byawe Imana yaravuze se n'ibiki? Ubu uko yavuze byambujije kuburana ntabwirirwa. Ariko ubundi wewe ibintu byose bizakunanira. Nuko igihe cyo uvuze ngo iki? Hari n'ibindi byamunaniye se? Kawe. Vuga. Hari n'ibindi byakunaniye. Babarira uzumfashe njye kuzingana itahire. Ntabana n'umugabo winjije gutya. Roga. Ngo Imana yaravuze. Hano isoni. Kawe. Ntabwo nzi ko Roga hari n'ibindi byamunaniye. Wowe si ibyo kandi ubivanye uzi ibyo ari biki? Akazi. Noneho ndajyayo. Ndajyayo urumva. Nzanira inkweto nyine. Nzanira inkweto ndajyayo. Byananiye. Biki se? Ntabwo uriya mugore yizera. Yaba yizera Imana ubundi amasezerano ari kuzahasanga hano. Nuko avuze ko yanahana akahukana akagenda. Abarokore bakazamvuga ko naguye ndi umupagani ku rugo rwananiye. None se ko wizera Imana ukaba wizeye umwana w'umuntu, ibyo avuze ko ari byo wizeye? Ntabwo njye nizeye ibyo avuze. Nanze gusenya kuko ambwiye ngo ninajya gukora arahita agenda. Njye mba naravuganye n'Imana narasenze Imana none ngo uso utumye umugore wanjye avuga ngo reka mubwire muzavuge ngo Imana yaguhaye isezerano, ugomba guhaguruka ugakora ukagera ugakora duke ukazagera aho ugera ikaza igafatira aho ngaho. Ariko ushatse kuvuga ko amasezerano umuntu ngewe amasezerano atazansanga hano, ahubwo ngewe nzahaguruka nkajya gushaka amasezerano. Ntabwo azagusanga hano, ubwo ugomba kuruka ugatera intambwe yasanga, none Imana ikagufashiriza muri ya sezerano, aho ngaho wageze ikaguhereza ayo masezerano. Noneho ngubu uri kuvuga ngo mpaguruke ugende nemere nk'ibihumbi 50, ahari wenda 150 bizavamo 500, Imana igende imvuga. Niko bigenda. Niko bigenda nyine, ntabwo ugomba kwicara ngo yategereze, ugomba guhaguruka ukayasangayo. Kaza n'inkweto tugende tugakoresha. Ahubwo se wasimbutse ugiye no kuri kabiri ukaza tukagenda. Oya, reka zane inkweto. Sinambaye ipantaro se?